duhuze mwebwe mwese n'ubundi mudukurikira inshuti zacu ndetse n'amwe mwese muri hano muri aya materaniro ndetse n'amwe mudukurikira hano cyangwa se ahandi rero ndabashimiye ndabashuhuje mu izina rya yesu kirisito nk'uko bisanzwe nitwa nitwasipiriye hakizimana eee muri uyu mwanya rero tugiye kuganira ijambo ry'imana reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na yohana igice cya cumi na karindwi n'umunani umurongo waho wa mirongo itatu n'irindwi ndetse n'uwa mirongo itatu n'umunani nibidukundira hanyuma tuvuge bike muri byinshi kugira ngo dukomeze twumve ijambo pirato aramubaza ati nonehogaga uri umwami yesu aramusubiza ati wakabimenye ndi umwami iki nicyo navukiye kandi nicyo cyanzanye mu isi ni ukugira ngo mpamye ukuri uwukuri wese yumvijwe iryange pirata aramubaza ati ukuri ni iki amaze kubivuga atyo ahera kwasohoka ajya aho abayudabari bari arababwira ati ngewe cyaha mubonyeho imana ishimwe cyane ijambo tugiye kuganira mwe muri hano ni ijambo rivuga ngo ikinyoma kirihuta ariko ntabwo gisiga ukuri reka mvuge ngo ukuri ni kwaheze ahubwo kuri gushaka ibimenyetso kubera iki ngiye kuvuga kuri aya magambo hariho ibinyoma bifite ibimenyetso ntuhurikira neza muri aya magambo uraza kumva amagambo aremereye ariko ari buze kukugira umuntu mu buryo budasanzwe icyo ashatse kuvuga ni iki turinjira cyane muri uru rubanza rwa yesu turebe ni ibiki byatumye yesu ajya mu rukiko kuburana ibyaha bamuregaga byose byari ibinyoma ariko bari barabishakiye abatanga buhamya bo kubihamya kugira ngo bigaragare ko ibyaha bimufata icyaha kimugeho ikinyoma rero kirihuta ariko ntabwo gisiga ukuri ibyo bintu bibiri ntabwo binganya umuvuduko ukuri ni ukuri kugenda kwitonze ariko ikinyoma cyangwa ikintu bita igihuha kirihuta kuruta ibindi byose ikinyoma cyihuta kuruta umuyaga cyangwa se kingana n'umuyaga mu kwihuta kubera iki iyo usomye aya mateka ya yesu ifatwa rye ajya mu rukiko hariho ibirego bigera muri bitatu bamuregaga icya mbere bavugaga bavugaga ko yigereranya cyangwa se yiyita imana icya kabiri bamuregaga bamuvugaga ko ari umuntu wica amategeko yangiza amategeko aha niho tumusangamo muri cya gihe yakizaga abantu ku isabato yakoraga imirimo myiza ku isabato icyo ku bayuda batishimiraga yesu babigize ikirego cyari kirego kuri yesu ndetse kimufunga kimwicisha ikindi kirego cya gatatu bavugaga cyari ikirego kivuga kandi ko agandisha abantu agandisha abantu atuma abantu bashobora kuba batubaha batumvira ubuyobozi icyo cyari kirego cya gatatu baregaga yesu ariko iki nacyo barabeshyaga kuko yesu yigishije abantu gusora yigishije abantu gutanga umusoro aho yafatag cyagiceri akavuga ngo murabona ifoto yande baravuga ati turabonaho kayisari avanga ibya kayisari mubihe kayisari nibyoimana mubih imana iki nacyo cyari kinyoma nubwo bavugaga ngo aragandisha abantu yesu numwe mubigisha beza bigisha abantu kugandukira ubuyobozi bwabo bw'igihugu cyangwa se ubwakar gace yararimo akoreramo evangelizatio mu rukiko yasobanuriwe ibyo aregwa mu byo pilato yamubwiye yaramubwiye ngo urarebwa ibirego bitatu bikomeye ariko ikirenze icyo kwigereranya ukiyita imana ukiyita umwami iki cyo kirakwicisha yesu aramubwira ngo ntabwo ndi umwami w'iyi si abantu bashobora kuba baranyumvise nabi ntabwo aribyo navuze aravuga ngo ngwge ni umwami wasanye ukuri mu isi ntabwo ndi umwami w'iyi isi aravuga ngo kandi uko kuzana ukuri ni nicyo navukiye ni cyo mpamya ni mvuga ni nkora ni cyo mpamya imbere y'abantu yuko mpamya yuko ngewe nazanye ukuri mwiza umuntu wese w'ukuri uw'ukuri wese aranyumva bivuga ngo ntushobora gutunga ukuri udafite yesu muri weho umuntu udafite Yesu muri we arakubeshya ntakuragira ibyo agira ni ugusanisha n'ukuri ariko ntabwo ariko kuri pirato aramubaza ati ukuri ni iki mu yandi magambo yarashe kutwereka ko ntitukuze uko kuri ntitukuze ukuri ushatse kuvuga ni iki ariko niwe pirato pirato icyo yita ukuri kuri we ni ugufata ikinyoma cyavuzwe n'abantu benshi amashyi akagihindura ukuri ibyo yabisubije yesu yaramubwiye gukurikije ubwishyu bw'abantu bari gusaba ngo upfu turabona ko ibyo bavuga ari ukuri aho byari ageze yesu araceceka ntiyongera kugira icyinda avuga ndagira ngo mbabwire ngo ikinyoma nubwo gihabwa intebe ikinyoma nubwo cyakogezwa ikinyoma nubwo cyakubitirwa amashyi kigahabwa agaciro ariko ukuri ni kurangiza ni kugenda guhinguka ni kuza ntabwo ikinyoma uzamenye aho cyicaye kizashonga nk'isabune kizagira ubwoba ikinyoma gitinya umucyo ikinyoma gitinya umucyo kubera iki pirato uko yari amenyereye icyo yitukuriye ni ikinyoma cy'abantu benshi ni cyo isi yitukuri ibyo abantu benshi bemeye ibyo abantu benshi bavuze ibyo abantu benshi bahuriyeho isi ya none niyo mu gihe cyashize nicyo yitukuri ndashaka kuvuga iki ikinyoma mu butabera igitsinda asukuri igitsinda ni ibimenyetso habe n'aho waba uzi kwisobanura ariko udafite ibimenyetso ntabwo ushobora gutsinda hanyuma mvuge kuri bene se ba yosefu igihe bene se ba yozefu bafashe ikinyoma gifite ibimenyetso bagishyira yakobo ko baramubwira atumva papa bari babizi ko yozefu bamutaye mu rwobo bari babizi ko bamugurishije ariko barangije bafata umwambaro we barawumwambura bafata ihene itungo bararibaga bafata amaraso basiga kuri ya kanzu bamaze gushyira gushyira kuri ya kanzu bashyira ise yosefu baramubwira ati papa rero ngaho reba akira ati turafite agahinda nabo bagiye biriza ati inyamaswa y'inkazi yariye yosefu nyamara imitima yabo yari ibizi ko bamugurishije yari ibizi ko bamutanze yari ibizi ko bamugambaniye ariko batangira kuvuga bazana ikinyoma gifite ibimenyetso aravuga ati dore ikanzu ye twasanze inyamaswa y'inkazi yamuriye iramumara hari abantu bazi kwishushanya mu kinyoma cyabo bakiriza bakababara akavuga ati rwose atuge azikurira kandi abeshya ariko n'ubwo ibyo babikoraga mu mwijuru hari imana ireba icyo kinyoma cyaraje gifata intebe baricara bajya mu kiriyo yosef agira iseye ako bagira agahinda yozefu yagurishijwe reka nk'ubwire ikintu bita ikinyoma naho wacyicarira naho wakirenzaho ikote naho wacyambika naho wagishyira hejuru wani deyi ikinyoma ikinyoma kizagerayo ukuri kuzahinguka ukuri ni kwaheze kwagiye gushaka ibimenyetso kandi abashyigikiye ikinyoma amaso yabo azamwara azamwara igihe ukuri kuzagaragara ndabizi ko hari abantu ikinyoma kibabaza kubeshyerwa bikabakura mu kazi kabo kubeshyerwa bikabatandukanya n'umugabo bashakanye kubeshyerwa bikaguhindura umukene kubeshyerwa bikakujyana ahantu yewe wanafungwa kubesherwa byakujyana ahantu hagoranye mu buzima ahantu utakwikura ariko ukuri aha hareruruya ariko ukuri ukuri kw'imana kuracyari mu kazi kako niyo mpamvu ibiri none nonaha ndahagurutse ngiye gushyira mu mahoro w'abacururingoni hari ikintu giteye imana guhaguruka hari ikintu giteye imana kuza yewe mu mukristo wicara ukabeshya mu mategeko y'imana hari ijambo rivuga ngo ntuzabeshe cyangwa ngo ubeshere abana kubeshya ugafata ikinyoma kikababaza bazi umuntu kubeshya ugashaka ikinyoma kirimo ikimenyetso ukabeshya kugira ngo umuntu ababare cyangwa ababazwe cyangwa umuntu agaciro ukagishyigikira uzahura n'ingaruka zikomeye mu buzima bwawe ikinyoma kihuta ariko ntabwo gisiga ukuri ikinyoma kirakubeshya ko kigushyigikiye ikinyoma kirakubeshya ko kizakwicaza k'unewe mu gihe uzaba umaze kubeshya ikinyoma kirakubeshya kikakubwira ngo kizakuzamura hari abantu bakunda kugira ibinyoma byinshi bibwira ko bazasimbura bagenzi babo aho bari bicaye ariko nagira ngo nkubeshye uwo ni umutima ushukana uko kuzamenyekana ukuri kuzagaragara ukuri wowe utekereza ko kwahishwe imana izaguhe reka nkubwire gato Bene se ba yosefu bari bazi ko ubwo bamugurishije bari bazi ubwo bamushyize mu rwobo atazongera kuboneshwa amaso ariko igihe cyarabihinduranyije igihe igihe cyahise kigenda cyongera kubahuza na yosefu ari muzima niba imwaro ku bantu bakugiriye nabi bakakubesera bakakwambura agaciro ukagirirwa nabi ukababazwa igihe muzongera guhura utari uko batekerezaga ko wakabayuriye hari ibintu bizabatungura imana ntabwo ari nk'umuntu ngo bene se ba yozefu bongere kubona yozefu ari muzima batangira kugira imwaro batangira kubona ko hari abantu bafite iri ku bwawe kuko yari azi ko yagutabye kuko yari azi ko yakwishe kuko yari azi ko ubwo yakubeshye yakunogonoye ariko kuri kwimana hahararuya ukuri kwimana kwari kuri mu kazi kako ukuri ntabwo guhera ukuri kurage gushobora gutinda ariko ntabwo kuzahera kwaza mu mukwamva ikinyoma nigishaka cyiharira umwaka wose cyangwa cyiharira ibiri cyiharira itatu ariko ntabwo kizatsinda abantu bishe Yesu abantu bishe yesu bakamubamba bagasiga bazi ko bamushyinguye apfuye ku munsi w'umuzuko yongeye kuzenguruka y'arusaremo arimo agendagenda yahuye bamwe nabo bamenye ko yazutse ibimwaro birabikiye batangira gukorwa n'isoni ikinyoma gitangira gushonga aha niho nibaza pirato yari ari he ndetse n'aba bashinze aba Yesu ubari bari he reka ukuri ikinyoma n'ubwo kiri kogezwa ariko ntabwo kizagira agaciro umuntu wese ubeshya akabikora biravuga ngo ni hanze imbwa n'abarozi n'abakunda kubeshya n'ababeshya abandi bakabikora yewe muntu ubeshya ngo ufite iyo ubuhanuze muri iri jambo uze kuwungurikira ikindi kinyoma gifite ibimenyetso cyabaye kuri yosefu cyabaye kwa potifari mu rugo umugore wa potifari yafashe ikote arabwira ngo ufite ikimenyetso cy'uko yosefu yari agiye kuwufata ku ngufu bamaze gufata ibyo bamugenda isinzira baramujyanye mu rukiko bamufunze ataburanye kubera ikinyoma gifite ibimenyetso ndetse n'icyubahiro cy'uwari ukivuze icyo cyubahiro cy'uwari ukivuze byatumye nta rindi perereza ryakorwaga hariya niho jya ndeba nka vuga imbere ubutabera bwakiriya gihugu cya egiputa bwaraje gaje ni gute ushobora kumbwira ngo umuntu yakweretse ikote ry'umuntu wabaga bigahinduka ubusobanuro bw'uko yaramufashe ku ngufu ashobora kuyikura hanze aho ayimanitse ashobora kwinjira mu cyumba akagenda agatoramo imyenda ye icyo ntabwo cyari ikimenyetso gifatika ahantu hari ubutabera bwari gukurikirana icyo kintu bakavuga ati nta mubona ariko kuko uwo ari yari aremereye ariko kuko uwo ari yari yubashye byatumye yoseph agenda abafasha aha ariko igipolisi cy'umwuka igipolisi cy'umwuka cyakomeje iperereza ryacyo iyo igiparese cy'umwuka ntabwo kizahusha intego kizagaragaza abantu bicaye ku kuri cyangwa ku kinyoma habe n'ubwo wakirenzaho imyaka myinshi igahita habe n'ubwo wabitwikira ariko akazi k'imana iri kugakora bibiri iravuga ngo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mwanya nawe ariko umunsi umwe zabishyira ku murongo uko bikurikirana ntabwo imana iza ntabwo imana izabyihanganira byihanganira ko abantu babeshye bakakomeza kubeshyira abandi ntabwo imana iza ko abantu babahemukira abandi bakabarenganya babarenganyije ikinyoma ndetse bakageraho bamwambura n'ibihe kubera ikinyoma gusa ndagira ngo nkubwire ko mu ijuru hari imana iri mu kazi kayo irimo ikora imirimo ikomeye itazaceceka abantu benshi bakunda kuvuga ko mvuga amagambo a aremereye akomeye ariko numva n'umvimana agurukirije kukwigisha imana agurukije ngo nkwigishe umenye ko ikinyoma kirihuta ariko ntabwo gisiga ukuri ukuri ni nkinda umuntu uhisha yuko atwite aba yibeshya cyane yirengagiza ko inda imara amezi icyenda wabihisha mu kwa mbere wabihisha mu kwa kabiri ariko ukwezi kwa cyenda ni kugera inda izakubwira ati ndashaka kuvuka izavuka pe ntabwo ukuri ni kuza ariko uzasubira iyo ikinyoma iyo kigenda kizamuka muri esanseri kigenda cyihuta ukuri kukanyura ku ma esikariye kugenda gahoro ukuri kukanyura ku ma esikariye kugenda gake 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 ariko kuri mu kazi kako reka nk'ubwire ukuri kw'imana kuri mu kazi kuri mu kazi ukuri ku imana kuri kurenganura abarengana ukuri ku imana kurimo kurahagurutsa bicajwe ukuri ku imana kurimo kuravugira abatari bavuganiye ukuri ku imana kurimo kurava yeeee ukuri ku imana kurimo kurakora ikintu gikomeye reka nihute mvuge igice cya gatandatu cya nehemiya turahasanga umugabo w'umunyabinyoma wevesitishije amafaranga kugira ngo ikinyoma gikwirakwire kugira ngo bananize Yeremiya gusa Nehemiya igice cya gatandatu uzasanga umugabo bita tobiya na sanibarati na gishema bashatse umuhanuzi baramugurira baramubwira ati ugende uvuga ko ari imana ibivuze reka mbwire abahanuzi bavuga ko imana ivuze itavuze reka mbwira abahanzi bavuga yuko imana yababwiye itababwiye rimwe na rimwe bahawe ibiguzi rimwe na rimwe bafite ibyo bahawe bagahinduka abantu baba benshi bakabeshya bazahura n'ingaruka zikomeye mu buzima bwabo zizabagora kuzihana ngo umuhanuzi aragenda ahanurira Nehemiya aramubwira naho ntiyaramwumva arabwira ati rero atugende ati mpande navuze ngo ujye ku rusengero atugende atugende ujye mu kibaya cya ono ati tuhatimuhe ahurire n'abandi bakozi ati kuko undi wite kandi akurengeye kandi uwo muhanuzi yarabeshyaga yari afite amafaranga ibiguzi yahawe na tobi anasa n'ibarate ndabizi ko hari abahanuzi benshi basenye ingo z'abantu ndabizi ko hari abahanuzi bibye abana bitwaje ishusho y'ubumana ariko imana itari muri bo ndabizi ko hari abateranyije abagore n'abagabo ndabizi ko hari abantu bashakanye bagashaka n'abashingiye ku izwi ry'umuhanuzi wenda beshyaya ibyo ariko iyo bigeze hagati bihita bitangira kurekurana ariko nehemiyara aravuga ngo mwitegereje neza mbona yuko yahawe ibiguzi atari imana yamubwiye atari imana yamuhaye gukora uwo murimo ngo ndamureba mbona yuko abeshya mbera kwa ndababwira ngo ntabwo njyayo nta mpamvu yo kumanuka ngo siga umurimo w'imana ngo nze ndasaba imana ibihe ubwanjye buvumbure ikinyoma umenye ikinyobwa ni ukuri reka mvuga indi nkuru imwe akenshi simba ashaka gutinda iyo nigisha mba ashaka ngo nkufungure amaso ibindi wishakashakire niyo mpande tugezemo ndavuga ku muntu bita na bote na bote nabami ba kabiri igice cyaho cya makumyabiri na kimwe uzahere ku murongo wa kane uzahasanga inkuru y'umugabo bita na bote afite uruzayibu rwiza rwiyeze ngo ariko umwami yumva ararushaka aramubwira ati ndashaka kukugurira uru ruzabibu na bote aramubwira ati mwami biragatsindwa kugurisha uruzabibu narazwe na sogokuruza singurisha umwami biramubabaza kuko uwo muntu atamuhaye urwo ruzayi ngo rwari rwiza cyane rwari rubereye ndagira ngo nkubwire ngo wigurishe uruzayibu rwawe uruzayibu rwawe ni urugo rwawe uruzayibu rwawe ni abana bawe uruzayibu rwawe ni impano yawe uruzayibu rwawe ni akazi kawe uruzabibu rwawe wigurana uruzabibu rwawe ni ubugingo bwawe ubugingo bwawe wigurana sitaniye bukwaka ngo ubumuhe bw'imane bw'imane ni wenda ubupfire uruzabibu rwawe ni agaciro wifitemo ni ukuri wifitemo nugatanga urahinduka igisense gere ngo umwama ataharira ababaye cyane ngo icyo gihe yaryamye nabi yaryamye acuramye ibitotsi arabibura agira umugore w'umujyanama w'umutekenisiye mu binyoma w'umutekenisiye mu kumenya gukora ikinyoma abwira umwami umwamara wangira ati ese kutaraye neza ni ikihe kibazo ufite umwami aramusobanurira ngo nashatse kugura uruzayiburwa na bwo atararunyima undi aramubwira ati kicikire yarukwimye ati ndaje nkwereke ukuntu turubona umujyanama mubi arema ingaruka mbi mu muryango mu buzima bwawe ikinyoma ntigihera ntigihe ubwireti mwana iryamire ejo nza ngo umugore yahamagaye abagabo b'ibigoryi ngo baze gushinza na bote bavuga ko yatutse imana agatukana umwana ngo bamubeshere kugira ngo na bote yitswe ibye babijyane atagihare na bote aba bagabo baraza baraza bashinza na bote kandi ikibabaje abo bagiye kureba bari bene wabo wa na bote batamubeshyera umwe agatera agatoki akavuga ati se waba wa na bote pe yatutse umwami atukanima ati mu by'ukuri yihane cyangwa se bamukorere amategeko ateganya baraza ari batatu iyo abantu bagiye kukubeshyera bashaka ba bantu bakwegereye bamwe musengana za shuti zawe zakadasohoka zikaza zikagushinja ibi abantu bakavuga ati bariya bantu nibamubeshyera bari batuye ari shuti ze abitwa ko ari inshuti zacu niba bagiye bagerageza kudutaba ahantu tutakwikura ariko kuko imana igira ubutabera bwuzuye hararuya kuko imana igira ubutabera bwuzuye igenda idukurikirana igenda idushyigikira igenda idushyigikira igenda ikora imirimo igenda iremo ibintu bidasanzwe ikinyoma kirihuta ariko ntabwo gisiga ukuri kuri ni kwaheze uri gushaka ibimenyetso umuntu akurenganya atabajije imana imana ikakurenganura nayo itamubajije si ngombwa ko imana ikora iki ikora ikintu yumvikanye n'abanzi bawe kigiye gukora igikora nk'imana ikakiremma nk'imana ikagishyiraho nk'imana kuko imana ihagarara mu bubasha bwayo igategeka uwo ari upfuye kuba muzima igategeka uwari urenganya akarenganurwa itegeko ry'imana ribesha abantu benshi mu buzima bwa buri munsi baza abashinjza na bote ingurira kwirakwira ndetse na bote biramuha amakanda abeshyerwa baramusohokana bamwicisha amabuye ku gasozi na bote arapfa arapfa iryo joro imana ihagurutse umuhanuzi Jenda sanga yezebeli arabwira ati yewe yezebeli nawe ahabu mbaza niyo ubutumwa buremereye ati awimbwa zarigati am am amaraso ya naboti niwe nayawe zizayarigatira reka ngubwire niba hari umuntu wababaye akagirirwa nabi w'umubeshyi ni ngo wihe amahoro ijuru hari imana ireba ikintu cyose kigira imyiturano hari imana izitura umuntu ibyo yakoze haciye kabiri ya zeberi yarapfuye ahembwa azarigatiye amaraso ya na boti niwe uzari gati ya yezebe aya yezebe reka nkubwire ikinyoma cyawe kirenganya abantu gushinza abantu ibinyoma ntugire ngo bizakurema amahoro cya kinyoma cya urugo rwa kanaka nicyo nawe kizasenya urwawe cyawe cyakuye kanaka ku kazi ni nacyo nawe kizagakuraho ba bana babishwe n'inzara kubera ikinyoma cyawe ni nayo mpamvu nawe aba aba bazishwe n'inzara kubera ikinyoma cy'abandi ibyo wakoze bizakugiraho ingaruka yeee hari igihe urebeshyera umuntu wibwira yuko uzamusimbura aho yari yicaye ari kuribeshya siko bizaba ku bategereza imana hari imana ijya gukorera abantu bayo ubuvugizi aha hararuya hari imanitse gukorera abantu ubuvugizi bwayo bityo inyuma nagiyemo abantu benshi babeshyerwa bagambaniwe n'abonye ba pasiteri babeshyerwa bagambaniwe rimwe na rimwe inshingano bakazibaka mbona abantu bari bari ku kazi bakagambanirwa n'abandi bantu bakababeshyera akazi bakavaho nagiye mbona abantu basenye ingo bitewe n’ikinyoma cyakwirakwijwe n'abantu ariko ndagira ngo nkubwire nyuma gatoya uko uri kujya kumenyekana uwicariye ku kinyoma asa n'umuntu wicaye ku kintu cy'ikiminde aho kwicara ku idiva y'ikinyoma nakwicara ku gasonga bugari kukuri uko byagenda kose ukuri kuratsinda ukuri kujya kugira n'ubwo waminimiza ukuri ko ni nk'amazi yishakira inzira ukuri gushaka inzira wenda bitinze ariko kukazayibona reka nk'ubwire na yesu yarabuze ati nazanye ukuri mu isi ariko umunyakuri niwunyumva ntushobora gutunga ukuri udafite kirisito biravuga ngo ni nigenzi reyukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data na mujyanye yesu ni we kuri twagiye tubona abantu batubeshera nanjye narabibonye wenda nzabahu ubuhamya ubutaha reka ubwo mbusubike ariko nabonye hanyuma ivuguruza abantu benshi basheze mbona abantu bahagurutse bemvesitishije amafaranga menshi ngo ikinyuma gikunde gihabwa intebe ariko operasiyo y'imana igipolisi cy'umwuka gikora akazi kayo kacyo kigaragaza ukuri ibyo rero urabikora ikakwihorera ukibwira ko ihwanye nawe ariko izabishyira ku murongo uko bikurikirana reka mbwira abantu badukurikira bakurikira inyigisho zacu baba badukurikira ku irembo ryera tivi mwese n'abandi muri hano muri iri teraniro mbabwire ngo muzirikane ukuri ukuri kuratsinda ukuri kuzaba batura muve mu ngo y'ikinyoma muvuge ukuri nk'uko kuri mu mutima biravuga ngo ninde uzaba ku musozi wanjye wera ni umuntu uvuga ukuri nk'uko kuri mu mutima we nakoresha akanwa ke mu buriganya ubu niwe uzahagarara ku musozi w'imana kugira ngo duhagarare ku musozi w'imana ni uko tugira ukuri mu kanwa kacu tukareka kubeshya ngo tumeshere abandi tukareka gushaka kuzamuka tugize abo tugize gute tumanuye tubamanuje ibinyobwa byacu byo mu kanwa umuntu wese uhamye ukuri uhamye ukuri nagutunge mu kanwa ke nabonye ibintu bitera ikimwaro bigera nko kuri bihingwa ariko reka mvugemo nka bibiri ukwica umuntu ukaba uzi ko wamwishe ejo mugahura agenda nka mine yigenze iyo umurebye uramwarwa bimwarubira kwicara abantu benshi bagenda bipfutse amaso bitewe n'ibyo bagerageje gusenya ariko imana ikabihagarara ikabyubaka kinabonye isoni soni ukwica ubukwe bukarenga bugataha icyo gihe n'ubu ariko uhora n'isoni zidashira niba ibinyoma byawe ntibikore kubisenyesha abandi ubu ni n'umwuka wishyari mubi cyane uzaba azi ingaruka zabaye kuri Yezebeli uzaba azi ingaruka zabaye kuri bene Yozefu bebe be bennetse wayozefu uzaba azi ingaruka zabaye kuri Sani barate na Tobi tobihe wabo w'ibinyoma izo ni ingaruka mbi reka icyo kintu gisa gityo ndagira ngo nkusengera imana birashoboka ko wabeshye ukagera no mu gihugu cya kure birashoboka ko wabeshye ukajya hirya ukajya iyo hanze ariko icyo kinyuma ufite ni umuvumo icyo kinyuma ufite ni umuvumo niyo mpamvu kitakugeza ku iterambere niyo mpamvu ibyo ugenda ukora byose byanga ndashaka kugira ngo nkusengere imana igukureho umwuka w'ikinyomuka uzereraho utuma utagira amahirwe nyemera upfuke amahuri ngo ufashe birasoboka ko wabeshye umugabo kudatwite birasoboka yuko umugabo wamuvangiye abana birasoboka ko hari ibintu byinshi ugenda aho wicayeho nta wuzuye n'ubwo wambara iribaya n'ubwo udefiriza n'ubwo ugaragara nkaho ukeye ariko ukaba wicaye ku mwuka w'ikinyoma ukaba ufite ikinyoma gikomeye ukamubeshya kuri muzima nabo umuntu wabeshya undi aramutirisha kugeza ubwo bashingiranwe kandi azi ko arwaye sida bizakugora kugera mu bwami bw'imana n'urupfu rwawe ntirwakubera rwiza uwakoze icyaha gisa gityo hunga icyaha ikinyoma kirihuta ariko ntabwo gisiga ukuri muri sitade aho ikinyoma kiri gukina n'ukuri ikinyoma kiba gifite abafana benshi ukuri kugira abafana bake ariko ntabwo bikwambura uburemere bwako kuba byaravuzwe n'abantu benshi ntibisobanura ko ari ukuri ndashaka kugusengera imana reka avugane n'umutima wawe wawungurikiye wowe wampaye umwanya ukankurikira ndashaka kuguhuza n'imana muri uyu mwanya hariho ibintu byinshi bikubuza amahoro kandi ukeneye kuyakira mbere mbereyeho kugufasha kandi nzakubikira ibanga ariko ikinyoma kikwica ngo kikubuze amahoro ukicarire kizagere aho kigutwika kikugirira nabi fatanya natwe gusenga imana umwuka wera icyo kuganiriza abari hano nimuhaguruke mbafashe gusenga imana ibaho umugisha mwe muhagurutse muhagurutse muri benshi biragaragara imana ibahezagire ariko kandi mbwire nawe udukurikiye uri hano cyangwa ahandi ukaba udukurikira ku irembo ryera tivi nawe aho uri ndashaka kugusengera ushake nimero yanjye ndashaka kugusengera isengesho ry'umwihariko imana igukureho iki kinyoma icyo kinyoma ni umwaku ni umwaka ukugendaho ni umwaka ukuzengurukaho birashoboka ko wabeshye umugabo cyangwa ukabeshya umugore birashoboka ko wabeshye ahantu hose ndetse ugashaka n'impapuro z'impimbano kugira ngo ugerageze kubeshya ibyo bikuzanira umwaka bahora umutima wawe rivane mu ngo ye biravangwa nimumenye ukuri kuzaba batura kubavane mu bubata Imana irashaka kuguha amahoro kandi yuzuye mana ndagushimiye kubwo imirimo myiza yawe gushimiye kuburyo urengera abantu aba bahagurutse bose bahabwe umugisha nawe kandi imbaraga zawe zikora ibintu bikomeye icyubahiro cyawe kiganze sala bire tabara kandi ureme ibikomeye urakoze yuko urengeje abantu bawe ubaha imbabazi ubatabare ubagirire neza bamenye ko ukuri kw'imana kutajya guhera uri imana y'ukuri uri imana y'ukuri uri imana ikiranuka ndasenze buri muntu w we wese uwagendeye mu binyoma umukuru wo mwuka w'ikinyoma kuko ndabizi ko umwuka w'ikinyoma ni umwuka wa shitani ni umwuka udindiza abantu ni umwuka unaniza abantu ni umwuka urwanya ubuzima bw'abantu ndagusabye kugira ngo murengere kandi umugirire neza imbaraga zawe zigaragare ubuntu bwawe buze utabara umuntu umugirire neza ndagushimiye buri muntu wese wumvise aya magambo abi mu mwuka kandi umwuka wera asobanure cyane kurenza ibyo mvuze mu izina rya yesu Amen. Amen.